Umwana agira atya ati: "Ninkura nzaba imbwa." Umubyeyi yabajije umwana we ati: "Nukura uzaba iki sha?" Umwana aramusubiza ati: "Nzaba imbwa." Umubyeyi n'agahinda ati: Ngo iki sha, uzaba imbwa?" Umwana ati: "Reka nkubwire impamvu. Imana irebera imbwa ntihumbye. Ubwo Imana rero izajya indebera, nta kibazo nzagira kiyo kuko nzaba ndi imbwa. Icya kabiri, abagabo bararya, imbwa zikagira gute? Imbwa zikishyura. Ubwo uzarya kuko uri umugabo, njye nishyura nyine kuko njye ndi imbwa." Ubwo yabwiraga se. Umuhungu yahuye n'umukobwa ufite amaguru meza, aramuramutsa maze aramubwira ati: "Ufite amaguru meza, none nyemerera nyita amazina." Umukobwa ati: "Nta kibazo." Maze umuhungu wawe ati: "Akaguru kamwe nkise Noheli, akandi nkise Ubunani. Ariko rero ndashaka kuzaza kugusura hagati ya Noheli n'Ubunani." Akana kakundaga kunegura abashyitsi babasuye. Rimwe basurwa n'umugabo ufite amazuru manini pe. Nuko ka kana kaguma kwinyurishwa aho ngaho kamureba, bitera nyina ubwoba ko kari buze kumunegura, akomeza kugashyiraho igitsure. Nyuma nyina aza kujya kuzimanira wa mugabo icyayi, ariko ijisho riri kuri wa mwana ngo atavuga, maze yisanga ari we wavugishijwe ati: "Muri ayo mazuru nshyiremo utuyiko tungahe?" Umwana aba aboneyeho ati: "Wabibonye nawe ma, uzi ko n'akaguru kanjye kakwirwamo?" You think say they wise? You are a mumu man. Umugabo yakundaga ibintu bibiri ku rwego rungana kandi cyane, ari byo kurya ndetse no kurongora. Baza kumuhitishamo bati: "Ari ibiryo bitetse neza uko umutima wawe wifuza, ari no kurongora umukobwa cyangwa umugore wifuza, wahitamo iki?" Ariyumvira ati: "Narongora mbirya." Reka twumve umuhungu uri gutereta. Umuhungu ati: "Ndagukunda." Umukobwa ati: "Ziba." Umuhungu ati: "Nzagupfira." Umukobwa ati: "Ziba." Umuhungu ati: "Sinzakubabaza." Umukobwa ati: "Ziba ye." Umuhungu ati: "Nzakugurira iPad." Umukobwa ati: "Irahira chérie." Umuhungu ati: "Ziba."